Reka ngusubize kandi nkwifurize ibihe byiza ukomeje gutega amatwi Radio Rwanda nkuko byumvise twinjiye mu mwanya w'umutumirwa w'umunsi. Nge nitwa Epandungutse. Uyu munsi umutumirwa wacu ni Bwana Paul Ruhamyambuga, akaba ari umucuruzi ubimazemo igihe ndetse benshi mu muzi ku nyubako ya City Plaza ni nyubako ye, abandi kandi mu muzi mu ikipe ya Rayon Sports ni ikipe abereye na Perezida w'icyubahiro kuri ubu ngubu. Niwe tugiye kuganira tubahaye ikaze muri kiganiro. Murakoze, murakoze. Mu magambo make, Paul Ruhamyambuga ni muntu ki? Paul Ruhamyambuga ni umunyarwanda wavukiye i Nyanza mvuka muri 1961 tariki 25 z'ukwa mbere, ubundi nkaba ndi umucuruzi. Uri umucuruzi nk'uko mubivuze, mwavutse mu mwaka w'1961 muvukira i Nyanza, naho mwize amashuri abanza ndetse mbere yuko muri 75 muva mu ishuri. Niki cyatumye muva mu ishuri mu byukuri? Kuva mu ishuri ntabwo ari ubuswa, si ikindi kindi, ni amateka y'igihugu cyacu, amateka y'icyo gihe abari bakuru barayazi. Ni na byiza urukundo kuyasangiza ku batoya. Abana b'ubu ngubu bafite amahirwe akomeye cyane, kubera ko ujya kwiga ntawe ukubaza ubwoko, ujya kwiga ntawe ukubaza akarere. Icyo gihe rero mu bihe byacu ahanini cyane nicyo cyarangaga abanyeshuri, kuko ndibuka nko ku wa kabiri twigaga histoire buri gihe. Uko twize histoire y'u Rwanda, icyo gihe bagahagurutsa abanyeshuri bakavuga bati abatutsi muhaguruke musobanure histoire y'u Rwanda, ingoma y'igihugu, kandi bakabikubaza nawe utanabizi. Uko niko byagenze rero ndangiza sizi nk'ibisanzwe, ndangiza rwose n'amanota meza ku niga sinirandenga wa gatanu. Ariko icyo gihe dutsindira ikizamini cya leta muri 1974. Icyo gihe ndabyibuka twari twanditswe muri komine Kigoma. Ngiye ubwanjye njya kwirebera kuri lisite ko nasohotse mu batsinze, nsohoka ngiye nisangaho ndishima cyane, mbwira mama nti rwose natsinze. Ku icyo gihe papa ntaho hari, papa yari impunzi muri Uganda. Icyo gihe nyuma y'icyumweru kimwe ndabyibuka mama wacu yongera guca kuri komine agiye asanga izina ryanjye barivanyemo. Nuko byagenze rero niko, kubera ko turi abadivantisi b'umunsi wa karindwi, mama agerageza kujya kumushakira ishuri muri koleji Gitwe. Ni umwaka wa mbere nawurangiza n'amanota meza. Wa kabiri turi mu gihembwe cya gatatu, ndabyibuka itariki 21 z'ukwa gatanu, 25. Nibwo icyo gihe haje wari minisitiri wa interiyeri. Icyo gihe bakoresha inama mu kigo cyo muri koleji Gitwe, ba prefe de detide, prefe de discipline, abarimu. Barangije mu gitondo bati itariki 22 z'uko kwezi kwa gatanu, bati abanyeshuri mwese mbere yo kujya kunywa igikoma buri wese agende yirebe kuri lisite hariya, nasanga ari kuri iyo lisite afata inzira atahe. Njyewe rero kubera izina Ruhamyambuga inyuguti ya eri iba hasi, ntabwo bijya gushakira hejuru, nagiye ndeba mpereye hasi mbona ndi kuri iyo lisite. Kandi baratubwiraga ngo nubona iyo uri kuri iyo lisite aucune discussion, fate matora yawe indobo yawe utahe, ntugire n'ikindi ubaza. Nuko byatugendekeye, turangije ubwo buzima bw'ishuri burangira aho ngaho muri deuxième secondaire. Icyo gihe nibwo naje Kigali muri 1976. Gusibwa kuri liste y'amanota watsinze, kujya mu ishuri ukiga umwaka wa mbere wagera mu wa kabiri, hagasohoka iyo liste y'abantu batemerewe gukomeza kwiga, ibyo bintu byose wabyakiriye ute? Ni iki byaremye muri wowe icyo gihe? Icyo gihe kabibona nk'ibisanzwe yuko hari abantu batemerewe gukomeza amashuri, kuko nicyo ndabyibukana n'abaje mama ntese niko numvise ko igoma ntiyabo batwirukananye bamwe bagiye kwiga igoma. Mama arambwira tese ati mwana wanjye ati ko igoma bajya bajya abishoboye, ndabishobora gute? Icyo gihe rero nibwo nari mfite onkle wanjye yabaga mu mujyi wa Kigali, antumaho amaze kumenya ibyago nagize tuzaza i Kigali. Nuko natangiye kuza i Kigali, naje i Kigali muri 75 mu kwezi kwa munani. Icyo gihe wiga mu mashuri abanza unamaze kwinjira muri ayo yisumbuye, mu by'ukuri inzozi mwari mufite zari izihe? Mwumvaga mwifuza kuzaba iki? Buriya iyo utari wagera muri troisième secondaire ugihuza guruka mu ishuri, ntabwo urafata section neza. Ariko ubundi
ubundi gihe numvaga naba umuganga niyo kintu kintu numvaga naba ndangije kwiga numvaga naba umuganga ariko naje kwisanga mu bucuruzi yego turaza kuhagera uko waje kwisanga mu bucuruzi muri iyo myaka ukiri mutoya wigaho mu mashuri yisumbuye iyo myaka ibiri wizeho ndetse n'ayabanza ubuzima bwari bumeze bute mu muryango buriya ntawapfira gushira inka zafashije abantu benshi cyane muri icyo gihe no kugira ngo tujye kwiga bajya kwiga ruko bagurishije inka icyo gihe ndabyibuka muri 1973 nibwo bashatse kugerageza kurya inka icyo gihe icyo gihe abanyeshuri b'inyanza bajya gutwika gikongoro ndabyibuka buriya gikongoro ishya muri 1973 ndabyibuka rwose nari umwana w'imyaka 13 narabibonaga kwishyira bapakiraga amakamyo abakamakamyo y'amasite bajyana gutwika za kaduha bajya za rukondo tugahagarara hejuru y'umusozi muremure kuri inzuki hejuru tukabona gikongoro ishya rwose ku mugaragaro icyo gihe byatukana biteye ubwoba ariko icyo gihe kubera ko Nyanza yari umurwa mukuru w'ibwami wubashywe batari batinyuka kugeramo cyane ndetse icyo gihe n'abantu bavaga ku gikongoro benshi bagahungira Nyanza meme na bugingo n'ubu hari abantu benshi bavuka za gikongoro za rukundo za kaduha bagumye Nyanza kuko icyo gihe Nyanza hari ahantu h'amahoro Nyanza baje kubatinyuka muri 1994 urwango ubuzima mu muryango bwari ubuzima bwiza bwari ubuzima busanzwe uretse yuko kubyiruka ufite umubyeyi umwe icyo gihe ko papa yakunze muri 1961 nkimara kuvuka sinamumenye yongeye kugaruka muri 1968 ndabyiruka byaramwe abana batatu bankurikira kuko unkurikira murusha imyaka 8 ubakore mu intera bigeze muri 1973 papa abona byongeye gukomera papa ati bya bintu byagarutse papa arongera ngasubira ibugande papa yagarutse muri 1978 ntabwo byari bworoshye urebye muri icyo gihe ibyo mwibuka cyangwa ibyo wababwiye muri iyo myaka ukiri mutoya rwose utarazi Kigali hari i Nyanza bababwira ko Paul yari umwana umeze ute Paul ubundi nahambwaga n'ikinyabufura kubera kugirukira mu idini y'abadivantiste no ku mama mbwira buri munsi ati ugomba kuba intangarugero ntuzabikira bitazagaragara yuko uri umwana w'umugore mama kampozaho ijisho buri gihe nibwo buzima nabagamo ubundi twere gusenga uvuye mu ishuri rero kubera ibibazo byari bihari muri iyo myaka nk'uko wari umaze kubisobanura hanyuma uza kwinjira mu bucuruzi winjiye mu bucuruzi ute ninjiye mu bucuruzi ndabyibuka hano mu kwezi kwa 8 icyo gihe nabuvuye mu cyaro wacu mbwiye mama rwose papa ajya kugenda muri 1973 ndabyibuka papa yasize ampaye inka yitwa inka ya Musoni amaze kunywa inka ya Musoni ayo myaka ndabyibuka ariko icyo gihe irongera bya kimasa irongera bya rinyana ni nko kunteganiriza aho mviriye mu ishuri mbwira mama nti rero mama ngiye guhinga ntabwo nabishobora njyewe ngiye kujya i Kigali mama akambwira ati ese ugiye i Kigali urantaye na so yarantaye ndavuga nti ngiye byose reka njye kugerageza i Kigali ndahazaza i Kigali ngira amahirwe mpasanga abantu bacu Nyanza benshi baranyakira buriya akazi kose mubona ibyo nkangurira n'urubyiruko nta kazi gato kabaho naraje nkigera mu mujyi wa Kigali icyo gihe isoko ryari riri ahangaha hari isoko rya Nyarugenge n'ubu ngubu ari kwezi kuri Moderne ryari isoko ridasakaye icyo gihe marume angira inama ati tangira ucuruze fanta mu isoko ucuruza mu fanta mu isoko rero ni ugufata twaranguraga hafi imbere y'isoko aho ngaho icyo gihe uriya musaza muri Arosilari yacuruje kera we yari umuperezida wa Bralirwa acuruza fanta ariwe turanguraho hari twari ku muhanda gusa ukaza ukarangura amagaze nk'abiri ukongera ukikozamo kubera ko hatanasakaye ukikozamo ukagaruka fanta ku buryo ucuruza nk'amagaze nk'icumi ku munsi bigeze aho gucuruza andi yenyine amagaze icumi nkashyiraho abandi hari zone ya ruguru mu myenda hari zone ya hepfo mu myaka hari zone yo mu nyama icyo gihe ugashyiraho abandi bana gucuruza ukabaha ka komisiyo kabo
njyaye ntabwo byatinze byaje kugira nk'ukwezi kwa cumi nibwo naretse gucuruza fanta njya muri caguwa icyo gihe ndi muri caguwa ndumva ari aho natangiriye icyo gihe kureka ibyo ujye gucuruza fanta ubwo igishoro wakoresheje mu gucuruza fanta cyarangahe cyari cyavuye he fanta ntabwo zahindaga cyane kuko njya kuza navuye iwacu Nyanza mfite amafaranga ibihumbi 28 28 nagurishije icyo kimasa cyanjye ariko nafite n'utundi duke cy'ikimasa ubanza nakigurisha nka 20 nafite n'utundi duke twatundi umwana bayibitseho duke duke icyo genda byibuka twazaga n'imodoka zitwa dina kiri muhanda Kigali Butare utarajya mu kaburimbo amajyambere ni amajyambere twibura muhanda twawukoreshaga tuwukoresha ari ivumbi ubwo uraza uzana ayo mafaranga utangira ucuruza fanta ugeze ujya muri caguwa kujya muri caguwa byaje bite kujya muri caguwa caguwa ni wari umugabo w'inyanza hafi ya bose ubundi kera kapitali ikiri Nyanza abahinde ba kera bitwa badesuza abamotari babanje kuzana caguwa mu Rwanda ariko bigeze muri za 73 Habyarimana amaze gufata ubutegetsi akarere ka Nyanza ubundi kagiraga isoko ryaremaga buri munsi icyo gihe kugira ngo Nyanza bayipyinagaze isoko ryaremaga buri munsi bararifunga amasoko akajya bakabiri mu cyumweru akaba muri kredi na samedi icyo gihe rero abacuruzi benshi b'i Nyanza bahise babona yuko ntabwo nta mucuruzi wabahana isoko rirema ritarimo buri munsi ufite n'uko n'abacuruza imyanza benshi bagiye bimuka bava Inyanza baza i Kigali icyo gihe n'abahinde bitwa abadesuza abamotari abandi bose icyo gihe nabo ubucuruzi bwacanga bavana Inyanza bahuzana i Kigali ndetse nabo byana bibiri byiza kubera ko Kigali hari hagati abantu tugacuruza nihereyeho njyewe ntabwo natangiye gucuruza i Kigali natangiye gucuruza mu masoko yo hanze curuza za Bugesera, za Rwamagana, za Kabarondo, za Ruhango, ukajya mu isoko ugacuruza umwenda ku mwenda niko byari bimeze. Icyo gihe kuva njya muri caguwa ndabyibuka byarakomeje bigenda biza gake gakeya ariko Imana yaramfashije nk'uko wamugana avuye mu rugo umukecuru wansengeye byageze muri 79 nibwo naguze akamoto ko kugendaho. Ariko moto za kera ntabwo moto zakoraga tagisi twari moto z'iligisi zo kwigendaho gusa gutwara abantu kuri moto ubanza byaje nyuma hagati y'inyuma za 99 keka kera rwose moto yari yabaga ari yawe kugendaho yawe gutemberaho nk'umusore ndetse n'akantu gasekeje kera nta mukobwa ngenda kuri moto abakobwa bamugaragara kuti ngo ufite kuri moto atereka nta mukobwa agenda kuri moto icyo gihe rwose ariko ntibyatinze muri 81 nko mu mpeshyi ndabyibuka kubera ko nari ntangiye kugira n'ubushobozi ntangiye no kujya mu masoko yo hanze kandi ngenda nkodesha icyo gihe no kugura imodoka bya kera byari ibintu bikomeye cyane kugura imodoka ntabwo ari kimwe n'ubungubu ugenda ukajya hariya umunsi ukararuyiguza kera kugura imodoka wariyandikishaga ukiyandikisha muri Rwandese Minisiteri ya Komerisi ikagusinyira ko ikwemereye gutunga imodoka icyo gihe ndabyibuka nashatse umuntu wakoraga muri Minisiteri ya Komerisi aranyandikisha maze kunyandikisha abaza tese urayafite ku iki gihe imodoka hirigisi nshya icyo gihe zaguraga 175 ariko nabwo ukayigura ugategereza igihe bazakugereraho nta na telefone zabagaho kandi wowe ukeneye imodoka yawe wabahozagaho ijisho ukabatese bigeze he ariko ibyo ntibyatinze hashyizemo nk'amezi nk'abiri nibwo wayimpaye ubuguze imodoka yawe ya mbere muri 81 nari rimwe mu kwezi kwa 8 ndakeka urugendo rukomeza gutyo icyo gihe imodoka naguze icyo gihe yamfashaga muri transport urumva ko nari naravuye mu isoko nari ntangiye kugira agasudepo hano muri karitsiye ya Komerisiyare nk'uko n'ubariho ndi niho nafite sudepo ukajya kurangura ugacuri cyane cyane abantu bava muri province bakaza kurangurira abava Inyanza iwacu abava za Butare abava za Byumba ndetse icyo gihe tuza kugiramo icyo gihe mu ntambara ya Uganda ya Museveni 1986 icyo gihe haza kubamo tuza kugiramo akazi kenshi kubera ko
abantu bikabare baza kuturangurira cyane barangura caguha bazirangura cyane cyane aho ubucuruzi bwagiye buzamukira ubwo nibyo mwakomeje gucuruza iyo myaka yose cyangwa mwavangagamo n'ibindi icyo gihe buriya mu bucuruzi iyo utangiye kuvangavanga niko mujye kumva ngo ukuba umucuruzi yahombye ubundi ubanza kwisipesiza mu kintu kimwe ariko bigeze nk'inani na gatatu na kane icyo gihe habayeho ko mu Rwanda imipaka y'u Rwanda na Uganda yari ifunze icyo gihe tukajya gushaka ibicuruzwa muri Kenya tugaca rusumo za Isaka tukagenda tugahinduka muri Kenya icyo gihe nibwo natangiye kwinjira no mu bundi bucuruzi bundi butari caguha ukagenda ukajya muri Kenya ukarangura ibintu byose by'ubucunshu byo mu maduka ukaza ukabicuruza nabyo ukabicuruza ubwo urabikomeza kugera 94 oya ntabwo byageze 94 je byageze muri 1990 urugamba rwo kohora u Rwanda rwatangiye itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi ndabyibuka byari ku wa mbere iki gihe kubera ko nabonaga uburakari bwari mu gihugu itariki ya kabiri z'ukwezi kwa cumi nibona hunze ariko guhunga si ikindi bari bamaze gufata abanyarwanda benshi ubwoko bumwe buhigwa babafungiye mu mabrigade buzuye ndetse batangiye kubashyira kuri stade Nyamirambo kuri stade regionale ndabyibuka umuntu umwe araza arambwira ati Paul turakora iki ahangaha itariki ya mbere twiriwe muri uyu mujyi icyo gihe ingabo za leta yo kwa Habyarimana zarakaye cyane zifite umujinya zibaza ibyangombwa babaza ibyangombwa basanga uri uwo badashaka bakavuga atari uko kuri cyanga bati wagiye gusanga bene banyu mutara ubwo ni itariki ya mbere itariki ya kabiri itariki ya mbere nimugoroba mbona n'umuntu umwe muri abo ngabo batahirwaga arambwira ati Paul ati ko nakubonye kuri lisite yawe ari bufunge urakora iki muri iki gara ngaruza icyo gihe mba nkaba nk'aya ntumwa yabwiye yabaje Yesu iti reka tome umaje nkovu ziri hehe ndamubaza ariko se nibyo ngibyo umbwira iyo lisite iri hehe kubera ko yari mu bashinzwe umutekano nawe ahita anyereka lisite anyeretse lisite ntagiye gusoma hejuru ndabyibuka wanasomye hejuru n'umusaza witwa Munyambaraga w'igikondo hariya ntangiye gusoma nkurikijeho n'abandi atari kuburasoma ujya he ati dore aho wanditse ati wanditse kuri nimero 17 ati ibyo gusoma abandi rero ntabi kuko ndabyuka wa kabiri wanza rero witwaga Rugema ndakeka kuri iyo lisite n'agatera kari pufoni n'uba nagiye kuri nk'abo batatu ati dore aho wanditse ni hano kujya gusoma abandi we ntacyo bikureba nuko rero nagiye ndagerageza guhunga bikomeye cyane itariki ya kabiri bariyeri imodoka zasohokaga zisohoka zijya mu majyepfo zari nyinshi icyo gihe kuko bariyeri yaheraga hano ahangaha hepfo yaho hari trafiki ku Muhimpanga niho imodoka zaheraga kandi kugera ku giti cy'inyoni icyo gihe twageze saa yine mvuye muri ambasade ya Burundi ngira ngo mbake viza barambwira ati wowe genda nugera ku mupaka urabugira amahirwe ariko kuko viza barayimpa icyo gihe tubaze kuva hano muri Kigali nageze ku mupaka w'u Rwanda n'Uburundi saa 11:40 kubera amabariyeri za nimugoroba uhagurutse mu gitondo saa yine ku muhanda wose wari wuzuyemo amabariyeri ariko yari iguye cyane ku giti cy'inyoni indi bariyeri yari iguye ni Nyanza indi ni Butare mu Rwabuye n'indi niyo ahantu hitwa mu nkomero urenze Butare hiryongeye wazinyuze hute uretse bariyeri yo ku giti cy'inyoni yo nayibwiye ko ngiye iwacu Nyanza ni Nyanza ku bigenga nayibwiye ko ngiye iwacu i Butare nabwiye ko ngiye gusura umuntu w'inshuti yanjye witwa Wariraye uri Butare iya nyuma ari nawe ariko iyo hepfo mu nkomero ntiyamfashe iyamfashe niyo ku mukoni nabahaye amafaranga hanyuma uragenda urambuka ujya i Burundi abuka tujye Burundi ngo byari tariki ya kabiri tariki ya gatatu tariki ya kane nibwo twumvise yuko Kigali ngo barashe mu masasu ndetse two tubaga kwishima tunzi ko ari inkotanyi zinjiye mu mujyi naho byari ikinamico kugira ngo babone uko bafata abantu benshi noneho bavuge yuko ngo ari ibyitso by'inyenzi byarashe umujyi icyo gihe abantu barafungwa pe cyane aho barafunzwe na gereza ziruzuye kandi muri gereza ntagiye yuzuye ubwo ugeze i Burundi rero ubuzima bwakomeje buti Burundi ubuzima bwakomeje i Burundi kuko icyo gihe leta y'u Rwanda imaze kumenya yuko abantu benshi twahunze ntabwo ari ryo ryonyine twari gurupe y'abacuruzi benshi
leta y'u Rwanda yashyizeho ibyo bita liste noire y'abantu bahunze igihugu ngo bahunze amahoro bavuga yuko pasiporo zabo zigomba kuba suspende. Iki gihe abajyaga bahura na ambasaderi w'u Rwanda mu Burundi akavuga bati ese ataba ngaba barigira ibiki ko batazarenga aha ngaha, ariko burya iyo Imana itagukuyeho amaboko iki gihe hari n'iby'akavuyo muri Zaire, muri Zaire ukagenda ukishakira ugashaka uburyo ugashaka pasiporo ugahindura amazina bakaguhindura amazina igihe nagiye hari umuntu w'inshuti yanjye witwa Emile twahuriye i Bujumbura n'uwitwa Bosco ntibagiye kumushaka banyatse ifoto gusa baragenda bashakira pasiporo ibuvira hariya nta nubwo namenye n'amazina bari bunyite ngiye kumva nsanga bavuze ngo bitwa Masumbuko Rubara. Masumbuko Rubara yambaye kurimenyera cyane kuko buri ryiza ritari ryaba bigoye cyane byatugendekeye, ariko byatumye byibura tuyisohokera mu Burundi nkajya muri Kenya tukaza ntaza n'i Bugande. Ubwo wakomeje gukora n'ubundi? Nakomeje gukora ucuruza n'ubundi imyenda n'ibindi. Icyo gihe ibintu byacu byose byasigaye ahangaha, maze gusigara n'ahangaha haza kubaho cyo kuvuga ngo ibintu by'ibyitso by'inyenzi ngo nibabagurisha amafaranga azajya bayohereza mu nyenzi. Leta y'u Rwanda ari icyo gihe yemeza kubifatira, ntabwo ari ibyanjye byonyine, babifatira ibyawe twese abari barahunze twese. Kubinyerekeye ibyanjye nafite amadepo abiri ndi hano mu mujyi ndi hano ku Muhima, bazifatira itariki 15 z'ukwezi kwa 10 bavanamo nari nasizemo bamubwira ngo ibintu kugeza ibintu mu maboko ya Leta. Aho ngaho muhunzi rero burya Imana iba hose. Aho twasimbutse gato muri za mirongo inani na karindwi n'umunani nari maze kugira udufaranga noneho amafaranga atuma nanjye niyimportera caguwa zanjye, ubu tutagiye guca ku bandi bantu. Noneho icyo gihe abantu twakoranaga icyo gihe baza kumenya akaga nagize ko ibintu byacu babitwaye byose. Ndetse umwe w'umuhinde mwene wabo wabaga hano mu Rwanda witwa Rwakom arambwira tuzi ibyago umucuti wa Paul yagize, ati ibintu byose babitwaye. None uwo muhinde wabaga mu Randani arambwira ati ariko ikintu ntanaramenye, ati ntabwo naramenye ko Paul atari Abanyarwanda buri, ati bambwiye ibyo ngo ko atari Abanyarwanda. Umuhinde aravuga ati oya, ati n'Abanyarwanda, ati nuko bagize akarengane kabo ariko n'Abanyarwanda rwose ndabizi. Ati noneho rero ati atuzamushakire. Ndashimira uwo mugabo na bugingo n'ubungubu rwose. Uwo mugabo icyo gihe ndi Burundi aranshakisha, maze kumushakisha ntumaho, maze kuntuma harambwira ati nagize menye ibyago wagize, ati nuba libre maze kubona ibyangombwa bituma usohoka muri icyo gihugu tuzahurire muri Kenya tuganire. Njye muri Kenya ngiye kuri invitation ye, ngezeyo arambwira ati rero ati Paul tumenye ibyago wagize, ati ibyo wakoraga mu Rwanda n'ubundi najyaga nguha ngufuruneza kontineri eshatu nzakujya nkomeza nziguhe, icya mbere ni uko wowe uzajya ucuruza ukaza ukanyishyura. Niko byagenze, yaramfashije cyane bikomeye cyane. Yego, urakomeza uracuruza. Igihugu kimaze kubohorwa Jenoside yakorewe Abatutsi ihagaritswe, ugaruka mu Rwanda, urugendo rwakomereje kuki noneho ugarutse mu Rwanda? Tugarutse mu Rwanda iki gihe nari maze kubona amafaranga, kuko muri Kenya imyaka ine twahabaye twahanagiriye ibihe byiza. Tugeze mu Rwanda ikintu cya mbere nakoze nabanje gukodesha aho gucururiza hariya muri karitsiye Matheus hariya mpabonye nkakodesha, ariko icyo gihe nza kumva yuko hari ahantu h'icyamunara bagurisha. Icyo gihe mbirwiriwe n'umuntu uri banke arambwira ati Paul ati ko iriya mwaye yuko nawe wagira inzu muri Kigali ko hari inzu tuzagurisha wazigurirwa bagurisha amazina ndabyibuka. Icyo gihe sinibyo nyavuga, ariko yose iyo naguze aho naguze ni ahari pariseri inubutse mpagura mu cyamunara itariki ya mbere cyangwa ya mbere y'ukwezi kwa gatandatu 2007. Nuwa ngo unagarutse wakomeje gucuruza imyenda n'ubundi? Ntabwo ari imyenda gusa, ariko nacuruje byinshi. Nacuruje byinshi nigeze kubona ruperezanta wa byeri zitwa Holstein
abantu bakundaga cyane byerizindaje n'ibindi bintu byose n'ibintu by'amaduka byose ntabwo nagumye muri caguwa gusa nagumye agiye mu bindi byose hari amasukari hari imyunyu hari amaplastike hari buri kintu cyose abaturage bakenera waracuruje ubitangira uri mutoya uyu munsi uracyabikora ni ibintu ukirimo mu by'ukuri n'icyo ubona cyagufashije kuba umucuruzi ukomeye ikintu kimwe cya mbere ni ukwihangana kwihangana ugategereza kuko hari benshi ubona gucuruza ntabwo ari akazi ko kwihuta cyane bacuruza bikagenda gake kugenda gake bigenda bizamuka Imana ikagufasha kikazamuka niryo banga ushobora no kugira n'undi ushaka kubijyamo aka kanya cyangwa hari n'ibindi wakongera ibanga rindi ryambere rindi ryambere ni ukuba honete ubyukura cyane wabikomojeho ko aho waguze muri cyamunara aho waje kubaka iyi nzu ya City Plaza ni inzu abantu benshi bazi ni n'inzu umukuru w'igihugu nyakubahwa Perezida Paul Kagame yatashye ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'2022 nibwo mwayitashye ku mugaragaro nibwo yaje kuyifungura ku mugaragaro ibi byari bivuze iki kuri wowe biracyavuze iki kuri wowe uyu munsi okay ni ibintu byiza cyane kuba umukuru w'igihugu yemera umwanya muke agira akemera akaza kugura inyubako y'umuntu ku giti cye ariko icyo gihe nabaye hanze nkabona uko ahandi bubaka amazu nkagira ishyaka ry'uko nanjye iyo nzu yaba mu gihugu cyacu icyo gihe ndabyuka nibwo nashatse umwarisitekite n'ubu aracyari aho hitwa Emile Nzabamwita ndamubwira nti iki kibanza wamfasha tukavanamo iki ahubwo ati ese ufite amafaranga haba mfite make nibyo rero mubatse nayabona ariko ikindi dufite igihugu noneho banki yananguriza kubera icyo gihe nari maze kuvugana na DG wa BCDI ambwiye ati wowe atuweza na dosiye we umwarisitekite yankorera pla nkorera n'ibyo bizatwara bijyana muri banki bapuruva ko ngira kote pare yanjye iruhande rwanjye kuko nta banki ishobora guha amafaranga from zero nawe ugira byibura nka 40% yabo aheraho urubaka bagera yenda nko muri kimwe cya hagati aho ngaho bakabona hari aho ugejeje banki ikaza igutabara hari aho ugejeje icyo gihe rero nabanje gukora na banki BCDI ni nayo twatangiranye ariko naje kurangiza ndi muri BK inzozi zawe buzigezeho bimwe wabonaga hanze inyubako biruzuye mu mujyi wa Kigali iranatahwa cyane rwose ni ibintu byiza ko ubundi byo tubona hanze ni nabyo mukuru y'igihugu adushishikariza yigeze kugira igihe cyo kujya kutujyana mu bihugu byose mu Bushinwa za Hong Kong zahe ati murebe ati n'urugendo shuri ikiza rero ikiza wakopera kiza ufite ubushobozi wagikopera hanze ukizana iwanyu ariko icyiza kiriho kinshimisha ubu ngubu natangiye kubaka ariyo building bigaragara ibirahure ariko icyiza kiriho building zabaye nyinshi kandi nifuza ko zakongera zikaba nyinshi kandi si ukuvuga ngo building ngo nizaba naba amafaranga ahoraho n'abazavuka bazayagira hari igihe abantu bibeshya ngo amafaranga ngo uzayaragwa no kwasa kada aho ngaho n'ukwibeshya hariho n'igihe ahubwo abo ngabo bayarwa n'imiryango aribo bayapfuje ubusa kuruta umwana wiviriye mu cyaro akaza agakorera ye agatangira buke akorera ibye agatera imbere aravuga ko inyubako zimaze kuba nyinshi uteganya kongeramo indi noneho nawe yo ku rundi rwego rwose ahubwo n'uko naje nabyiteguye n'ubungubu rwose procedure ziri mu mujyi wa Kigali hari indi projet nifite nshaka kubaka nongeye nibutse abatwumva ko turi mwanya w'umutumirwa w'umunsi uyu munsi turi kuganira n'umucuruzi Paul Ruhamyambuga akaba na perezida w'icyubahiro w'ikipe ya Rayon Sport muri abacuruzi mwageze kuri byinshi binyuze mu kwikorera uyu munsi hari urubyiruko rw'abanyarwanda rufite inyota na rwo yo kwikorera
ko banabishishikarizwa ni igihugu kibasaba kwikorera kugira ngo bihangire imirimo mu byukuri ubona ari iki bakwiye kwitaho muri kuguhanga imirimo inama mubona zabafasha mushingiye ku bunararibonye bwanyu nizihe ubu ngubu leta urubyiruko rw'ubu rufite amahirwe akomeye cyane biciye muri gahunda za leta kuko leta bicishije muri private sector bicishije muri ministeri ya commerce irakangurira abantu cyane cyane kwiga n'imyuga kwiga imyuga nicyo kintu cya mbere kizazamura urubyiruko rwacu kuko nk'ubu ngubu ugiye nko muri ano masoro muri free zone usanga abanyamahanga baza gukora akazi byibura n'abana b'abanyarwanda bagakoze nk'ubu ngubu hari ibyo kwigisha imyuga je mbona ari cyo kintu cya mbere kizazamura urubyiruko rwacu tuvuge nk'ubu ngubu ugiye kureba ukarangwa ku mihanda ugasanga umuhanda yenda ufatanywe n'Abashinwa usanga ari Abashinwa babiri gusa ahandi bakoresha Abanyarwanda abana bacu rero nibige uko ntibashake ko uwo Mushinwa yabaha akazi kubahemba gusa ahubwo banamurebe ku jisho barebe uko abikora niyo waba utafite lisansi ariko uburyo warebye uko abikora amaherezo nawe uzabikora kuko ntabwo babikora nijoro babikoresha ku manywa iyo bigeze kuri iki cyo kwikorera haravuga ko imbogamizi ikomeye ari igishoro abandi bati igishoro ntabwo cyagakwiye kuba imbogamizi mwe muyibona mute igishoro byo ni ngombwa cyo kiguye urubyiruko ibyo birumvikana ariko njye numva hari amabanki amwe n'amwe aguriza abagore aguriza n'urubyiruko wa mushinga wa mwana wize akagira umushinga mwiza njye numva hari imishinga batera inkunga turi kugenda tugana ku musozo uri umuyobozi w'icyubahiro w'ikipe ya Rayon Sport iyi kipe mwatangiye kwikunda ryari umva iyi kipe navutse nisanga nyirimo iwacu ni Nyanza icyo gihe ndabyibuka subwo se nko muri za mirongo gifite imyaka nk'umunani na Rayon Sport narereba kuko ndabyibuka iyo twabaga turagiye inka twumvikanaga n'abana tukumvikana kunywa zasigarana inka abandi bakajya kureba umupira tukajya kureba umupira Nyanza icyo gihe nta n'amafaranga twabaga dufite bari b'abana burira ibiti bukareba umupira buri giti ukareba Rayon Sport ya kera irimo abakinnyi ba kera ari nabo banayishinze buriya abitwa bafata ikaramu buriya bari mu bantu bashinze Rayon Sport nyuma muri 1964 cyangwa 1973 bayizura kubera ko ubundi mbere hambere hariho ikipe y'umwami Mutara yari hari imbere ariko ibibazo byabayeho icyo gihe ikipe y'umwami yitwa Marigura ivaho imaze kuvaho icyo gihe Nyanza haza kubaho gucura umwijima icyo gihe muri za mirongo nisi nibuka neza ariko mbirebye muri zitatu nabibona niho icyo gihe hari umupadiri wabaga Nyanza witwa Shanwani icyo gihe navuze ati Nyanza kameme urifu kongera kumuja nibwo washinze Rayon Sport yagenyeze nko muri za mirongo irindwi na kabiri aho ngaho Rayon Sport ni ubuzima bwanjye n'ubuzima bwawe cyane rwose yego dusoza iyo mubonye umwanya wo kuruhuka usibye kureba imikino ni iki kibafasha kuruhuka ubundi busanzwe iyo mbishoboye nkora marishe byibura kabiri mu cyumweru cyangwa gatatu nicyo kintu cya mbere nkunda ubundi iyo ushaka kujya gukina tennis ariko ugasanga imyaka igiye kandi bisaba akagufu ariko nkunda ashaka kujya kwiyandikisha muri golf nkajya njya gukina golf ni iki munywa mu buzima busanzwe umuntu yabakiriye rwose icyo kunywa kitabura ku meza ni iki bose ntituvugana kuri izo ntubireba umunyu wanyu muganike niyo nagakonje biba bisaba amafunguro atabura ku meza yawe n'ayahe nkunda imyumbati cyane ibishyimbo filime cyangwa umuziki no izo haba domene zanjye domene yanjye ni football iyo mpugutse ndi mu rugo rwose no mu cyumba mfitemo televiziyo ku buryo mba ndeba matche zose hanze y'u Rwanda mufana ihe kipe Barca ndabashimira ku kiganiro muduhaye niba hari inama mushobora kugira urubyiruko mwayisorezaho inama nagira urubyiruko
inakomeye cyane bona ari nayo ari inama na nyakuba mukuru w'igihugu uje undi arabivuze bana bacu urubyiruko rwacu rwose muve mu biyobyabwenge rwose ntabwo muzatera imbere munywa ibiyobyabwenge ni cyo kintu cya nyuma kibi abana barananiranye abana bashaka kwica ababyeyi kubera nta kindi kindi kubera itabi niyo nama ya nyuma ku rubyiruko ntibashobora kureka ibiyobyabwenge ega niba umufundi byaterambere ubu umufundi ukareba mu masoko yubaka nge nkwe mu rugero rumwe ntangira kubaka City Plaza aho ngaho abo twatangiranye ari abayede babaye abafundi abo twatangiranye ubungubu bamwe bashakira ibiraka bakajya kubaka ahandi hantu kubaka amakaro abo twatangiranye ari ba rudogo n'abaporombiye bakuru nta murimo mutoya kunywa ibiyobyabwenge ntacyo bizabamarira. Arakoze cyane umutumirwa wacu w'umunsi. Nk'uko mwabyumvise, twaganiraga na Bwana Paul Ruhamyambuga, akaba ari umucuruzi ubimazemo igihe, ni nawe nyiri City Plaza, hanyuma kandi n'umuyobozi w'icyubahiro w'ikipe ya Rayon Sport. Ni ikipe yakunze kuva akiri muto, yabereye perezida mu bihe bitandukanye, ubu akaba nyine ari perezida wayo w'icyubahiro. Niwe twaganiraga, nizere ko hari byinshi mwashe gukura mu kiganiro twagiranye nawe. Njye na Repa Ndungutse, mukomeze kunogerwa n'izindi gahunda Radio Rwanda yabateguriye. Umutumirwa w'umunsi mu kiganiro amahumbezi.